Arayihengeka Obedi, aragenda hejuru yawamuruye Obed, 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 Obedi. Obed arabanza yita hanze, abareyo bifata mu mutwe, agahinda karabica. Obed arata penaliti ya mbere. Ye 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 ye! Olivier ajya mu izamu avuga ati: "Ninde uza gutera penaliti ya Polisi?" Rage Byiringiro. Bohereje Rage Byiringiro na pocket. Penaliti ya Rayon ya mbere barayiwushije, barayamuruye, bayiteye hanze. Penaliti ya mbere ya Polisi igiye guterwa na Byiringiro Ripanga, umuntu w'umuhanga. Hano Ni iya nyuma. byagaragaraga Obed afite Attention. ubwoba. Rage Yabanje guca hirya, ni aca hino, amakosa arahagarara. Ni amakosa y'abamupanze penaliti ya mbere. Byiringiro nawe hejuru, nawe hejuru, nawe hejuru buse. Ayitaye Koko. Kimisagara iwabo. Ko nari ndenganyije umutoza bita nako Bruno Ferry, uyu nguyu ko ari umwataka cyangwa azitsinda, ubu na Ben Musa nawe murenganye. Ayitaye iwabo. Aha penaliti zose za mbere. Olivier niwe ugiye gutera iya kabiri. Hejuru emoye. Olivier Gishweka abaturega mutera. Penaliti ya kabiri rero igiye guterwa n'umuzamu Kwizera Olivier Gishweka. Attention, Gishweka Kwizera Olivier, Olivier, happy birthday Olivier! Ndani, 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 ndani! Agapenaliti keza cyane, akageza kuri poto, aravuga ati: "Umva ko uzi gukuramo, reka ngushyire hasi." Abazamu ni abagome, abazi aho umuzamu atapfa kuyikurikira ngo azayifate. Ati: "Ubu uragerayo." Avuga ati: "Abakinnyi bazira kugutera ahantu uhagaze kandi ushaka uburyo kari koroshye." Koroshye cyane. Kagendaga nk'intozi sha. Okoliye. Aho yarayinjiza, ni umuhanga mubi cyane. Okoliye. Reka turebe aho Okoriye. Olivier yipanguriye amafaranga, bareba bari bumuhe, ntabwo yabona. Best signing wo mu kwa mbere, of January. Okori yarihengeye ko ndani, ndani, ndani! Penaliti 1-1. Vinyino. Arayishyiramo se nk'uko abyara, ko nawe ari umuntu udashidikanywa, ushidikanywaho. Umukinnyi mwiza Vinyino. Aba rero ntibamwemera. Reba ahangaha ubone ko batikoreye amaboko. Have, have, ntibamwemera. Vinyino. Vinyino muramwizeye? Attention, reka turebe. Joaquim. Joaquim. Bienveni Vinyino. Bienveni Vinyino, international Benin, attention. International béninois, aritakuma neza. Reka turebe Vinyino, Vinyino mu moso, ndani, ndani! Yamuteye. Hamwe Olivier Olivier yateye. yamuteye. Hamwe Olivier yamuteye, yavuze ati: "Patience." Akuramo imipira yo hejuru. Biragaragara ko bamwize, biragaragara ko bakoze icyo bita video kabisa analysis. Hamwe bati: "Patience ni umuzamu mwiza ukuramo imipira yo hejuru, mumutere hasi cyane." Ishimwe Christian, kapitene Imoso mbi cyane. wa Polisi, imoso niyo akoresha, niwe utera imipira y'imiterekano ya Polisi. Imipira imoso mbi N'uriya cyane. ni umuterekano. Imoso mbi cyane. Ubundi aba akwiriye kuyitsinda. Attention, Christian Kwizera, ariko akeneye gusova. Attention, Christian, ndani! Yari yakurikiye ko biranga, ndani kabisa. 2 za Polisi kuri 1 ya Rayon Sport. Oya, kuri 2, 2-2. Gishweka yayinjije, Vinyino arayinjiza. 2-2. 2-2 aho Oya, 2-2. Nibyo, si Vinyino se na Gishweka binjije iza Rayon, izindi za Husha. Ndabanje gutera ni Rayon Sport. Rayon Sport igiye gutera penalty ya kane. Igihe uteri ya kane yinjije 2, husha 1. Yego. Attention, ninde? Ni Habimana Yves. Yves. Rutahizamu. Ko numva iri buvemo. Habimana Yves Habimana Yves, ndani ndani muri plafond. Nziza cyane. Penaliti eshatu za Rayon Sport, bamaze gutera kane, binjije gatatu, bawushiye rimwe. Nziza Hanyuma cyane. Aba nabo bagiye gutera bwa kane. Hey! Agiye gutera bwa kane. Okore yayinjije, Christian arayinjiza, arahagara yirata. Uyu ndeba ninde? Ni Isa Yakubu. Isa Yakubu. Ni umudefanse w'umunyagana, ntayitaye ku masi. Atasiyo, reka turebe umudefanse niwe bohereje, Isa Yakubu. Kwizera ngaha niwo Kwizera kuba bareyo bagutegerereje. Atasiyo, reka turebe Isa Yakubu ariyo, poteau, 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 poteau! Ayitera kuri Abareyo poteau. Bakeneye kwinjiza iyi ngiyi bakikarifiye. Bagahita bikarifiye. Kuko ubwo Polisi irasa ebyiri. Irasa ebyiri kandi Rayon Sport igiye gutera penaliti ya Ya gatanu. nyuma, ya gatanu. Abareba bafite ubwoba bwinshi, ninde ugiye kuyitera? Barabanje barasenga hariya. Ninde? Siporo Nganya, narabakubwiye. Foro Nganya rutayizamu. Foro Nganya. Foro Nganya, abareba batangiye kuririmba, batangiye kubyina. Foro Nganya hano. Foro Nganye garagaza ko uri rutayizamu w'abareyo. Niwe. Olivier arimo arasari buri kanya, avuga ati duhe, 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 duhe. Ubwo- Duhe, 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 duhe irayidi. Ati duhe irayidi, udukure mu gifungo cya mwezi Ramadhani, tukivemo twishimye. Kabisa. N'abareye bose, ba Hasani, ba Ali, ba Abdul bafana Rayon Sport bose. Attention, Foro Nganya hano. Foro Nganye. Foro Nganye udasebye abanyasenegali babambuye igikombe. Foro Nganye. Shaka, agiye kwitera nabi ra. Ndani! Rayon Sport ijya muri kimwe cya kabiri kirangiza. Rayon Sport ikatisha tike ya kimwe cya kabiri kirangiza. Foro Nganye akora ibyo Kwizera Olivier yakoze. Foro Nganye akora ibyo Habimana Yves yakoze. Umupira arawugenda, ukubita muri deuxième poteau, abwira Niyongira Patience, aramubwira ati nyamuneka imipira yo hasi batubwiye yuko utajya uyifata. Umupira uragenda, uranyerera, ujya mu izamu. Ngayo rero, nguko penaliti za Rayon Sport, 4-3 z'ikipe ya Polisi. Nguko uko Rayon Sport rero ikatishije itike yerekeza muri kimwe cya kabiri mu gikombe cy'amahoro, ikaba izahura n'ikipe ya Gorilla. Ngayo nguko, félicitations rero kubarayo, pole sana kuri Polisi FC, igikombe cy'amahoro mukivuyemo. Nuko maze mukiruka kuri shampiyona, mukareba n'icyo mwaramira. Ngayo nguko rero, Kwizigira. Hey! Dore ibyishimo by'abareyo hano, dore ngo barabyina murera, dore ngo barajya mu gico bareyo, ibyishimo hejuru cyane abareyo. Hey, hey, hey! Nuko bigenze, nuko bigenze. Abareyo bakuramo Gorilla bakina finale, bakuramo Gorilla bakina finale. APR Etincelles, Gorilla, Rayon Sport, demi finale dutegereje. Kabisa, ubwo rero numa twasoreza ngaha.